nkunda kubona comments z'abantu zigiye zitandukanye cyangwa ibitekerezo by'abantu bagiye batandukanye bari kuvuga uburyo uruganda rwacu rugomba gukura, bari kuvuga uburyo aba artiste b'abanyarwanda bagomba kuba aba artiste bakomeye muri Afrika y'urasazuba ndetse no muri Afrika muri rusange. Ariko ku giti cyane mbona ibyo bintu bigoye cyane cyane, ndetse n'aba artiste tuba turi no kubikoreza umutwaro cyangwa abahanzi tuba turi no kubahereza umuzigo badashobora gukora kwikorera, kubera ko uruganda rwacu rw'imyidagaduro muri East Africa buriya mu Rwanda turi mu bantu batakaza aba artiste benshi cyangwa dutakaza abahanzi benshi ku mwaka. Nibura twebwe buri mwaka ntabwo habura aba artiste batatu cyangwa aba influencer batatu bakomeye b'abantu bari gushobora kuba bafata aba artiste, bafasha aba artiste mu buryo bwa promotion cyangwa n'aba artiste bakomeye babandi bari gukora move za danje. Ukabona ko igihugu cyacu nyine gitangiye kuba igihugu gifite industry ikomeye bitandukanye n'ibindi bihugu. Iyo urebye channel n'abaragiye, media yaragiye, emi yaragiye, adm sigara aragenda, gentime sigara aragenda, tubona ba tubona n'abandi b'artiste ba serije yamuremye muri gospel. Channel nina imwe muri duo y'abakobwa twabonaga kimeze neza muri East Africa, n'abantu benshi batanahangana nawe murabizi ibitendo bagiye bakora hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Umutare Gaba aragenda, Lirija aragenda, Udikira aragenda, Social Mula aragenda, Made Pita aragenda, Likrik aragenda, Biruzuma aragenda. Abo ni abartiste twari dufite twabonaga ko nibura bashobora kudufasha industry yacu ikamera neza. Rero iyo tuvuga ngo industry yacu izatera imbere, ariko buri muntu wese ubonye fame cyangwa buri mwartiste wese ubonye hit ahita agenda, ntabwo ko tuba turi kwibeshya. Ese ubundi wowe ubona ari iki gituma aba artiste b'abanyarwanda iyo babonye hit akenshi bahita bajya kwibera hanze, kandi ugasanga nta nubwo bari gukora umuziki nk'uko bawukoraga hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, sometimes ahubwo ugasanga babikoze nk'aho bari kwishimira.